Ndabifite. Urabifite? Ariko nyereka ibyangombwa byawe. None reka umva. Urabagurukira imbere bwana. Urabagurukira ku iseta nayo. Kandi niyo mpahira abana banjye. Vraiment turabwo ku iseta yanjye cyane nahaguruka. Ako iseta wayiguze he? Ariko reka bakwereka inzira cyari. Hariya se oya wanjye naha iwanjye naha. Nimero zawe urazireba ni zingahe ziri he? Nimero zawe. Hano se hariho nimero. Reba neza nta nimero haranditse. Oya. Aha niho nicara buri gihe narahamenye. Ndazi. Ndazi. Ikibuno cyawe kiri hano. Oya ndazi. Muto. Nizere ko mwarangije ariko. Ibintu biriya byawe birimo birasakuza. Bite se ko numvaga wivugiye? Burya rero. Urimo uravugana? Nari ukwivugisha. Wavuganaga nande? Hari umuntu hano ndeba. Ejo afite amashagaga yo gushaka kurya ibiryo byacu ndavuga nti ntagende hari agende rwose. Ninde se? Nawe wundi niba ari bendera. Aratumusa aragiye. Ese kuki utamenya ngo musuhuze? Musuhuze umushaka wiki? Igihe afite ibibazo bimugenda. None afite ibibazo byo gusuhuzanya afite urukumbuzi. Afite ibihe bibazo? Afite akababaro n'agahinda. Ahubwo yari afite n'inzara mbi. Atangiye kureba igihe mwari muri gusekura uzi ko mwacicetse gato. Mbona atangiye guhengeza mu kiko ndabona yana. Ako nawe umusuhuze. Yize Imana mbona muracecetse. Umusezereye vuba ariko nawe ese iyo umbwira nkaza nkamusuhuza. None se umusuhuza afite ikintu kimudeba. Ararya hano iwanjye arira atanu. Nyamara narakumwisuburiza. Musuhuza umushaka wiki? Ibyo tubireke nyibwira ya makuru. Narangiye ibyo ngibyo. Ngambwira ya makuru. Nuko. Bamaze kumubwira amaze kumubwira ngo agiye muri Amerika ngo ntabwo azagaruka. Ambwira tuzakora ibyo bishakiye. Akubwira se? Ndavuga yaratangiye kunkunda. Rero kunkunda ni ukuvuga ko buriya asigira urugo rwose. Ubu ngubu ntakongera gukodesha hano ndahava rwose. Uravugisha ukuri? Turasubira muri ya nzu yacu. Manuka bisumba sine sinzongera gukodesha. Bose reka nkubaze. Aho ngaho yafashe amadeni. Yarahunze burundu ku buryo wenda yahunze amadeni yashaka kujya muri Amerika. Yahunze amadeni, amadeni y'ishyirahamwe, amadeni afata mu tubare, afite ibintu byinshi yafashe kuko maze guterwa n'abantu babiri. Urumva? Hari n'uwa gatatu wa telefone numva ngo yese kanaka arahari ko nshaka kugira ngo nze mubaze ibyerekeye n'aya mafaranga ndamuha ntimukambaze ubusa. Mumbaze amafaranga njyewe ndijerawe. Genda direct. Cyaba bazi ko uri umugore, uri umugabo. Yegura, kandi batazi ko ngufite. Reka nkubwire. Ayo umuntu w'umukire nk'uriya twa twizeye. Ibyo ntakiri. Uribuka ukuntu yatuye munsi bakiri mu nzu. Urabyibuka de? Atwirukana shishi itabona turamutuka. Ntabwo nazi ko nawe yagira amadeni. Ibitenge bishaka kuva mu kumva. Umva rero. N'ubundi uri waramututse. Ego nje ntabwo nkopa. Mbona ibitenge biratitiye. None nagombaga kumutwa nkamubwiza ukuri. Ni umugore winjira n'abagabo barenga bangahe urumva? Njyewe uri umunyamafuti ibyo ndabizi ariko ibyo twarabyihanganiye woye nyine warakijijwe umutungo uri umwe. Nyine mfite uri umwe. Ibyo navuga. Urumva? Urumva rero we wasanga n'abo ngabo yari afite amadeni arimo n'abagabo be. Bazi. Wabimenye ute? Aho uza turajya urya. Turagenda none ngaho ubabwira abafi barangize bya bintu bari gukora hanyuma afi yaze tugende. Hako disi. Cya kindi ngo ni nyundo cyo. Ni ikiraro. Sinzi ahantu nigeze kubona babambwira ngo nyundo ari rwari gukina imipira sinzi ibintu ari kumva. Ako nyundo nadutesha umutwe wajyana umwana twabyaye. Buri munsi araza akadusaba imbabazi akongera akagenda akadusaba imbabazi akongera akagenda. Use noneho turabyenza gute? Tuzongera kumuha. Nukureka ikirara erega ibyaye ikibazo irakirigata. Uzi ko kera umwana nkuriya w'umusore uraba umuboyi akaba umukozi wawe hasiga akaba n'umuvandimwe nawe. Mbwira ibya uriya n'umwana wundi ni akazi ke niyo yaba ari uwacu twamureka yaratunaniye. Ahubwo mbwira turi mu kasangano. Urukundo mva ari kwa mugabo. Bori. Jewe ninjye nyiri isetani. Uravanga yewe mwiriwe neza. Akoreba bosi. Rego. Wowe witwa nde? Jewe. Kamuga. Kamuga wowe witwa nde? Jewe nitwa jewe Rukira abakini. Uri kundeba? Uri kundeba? Oya ariko ndakumva. Uri kunyumva? Ndakumva uri umugira neza. Murareba? Uri umugira neza rwose. Muri gupfa iki? Uri umugira neza. Muri gupfa iki mwe? Turashaka kudufasha. Boss njye uyu mugabo. Mujye mubasha. Uyu mugabo ngo hano niwe. Ariko nta nimero zanditse hano. Mujye mubasha kwihangana. Ana kujya hirya naho gahagarara. We aravuga ngo hano niwe. Niwe. Ariko njyewe naje mu gitondo kare saa 11. Ndi hano. Uri hano. Shaka ko abana banjye mujye mwumvikana. Ako uyu mugabo aranabeshya. Ariko baze unywe n'inzoga. Bose uyu mugabo aranabeshya. Inzoga wabyumvishe? Uyashobora kuba ari inzoga nabwo ari njye ndi umurokore. Amafaranga rero. Amafaranga. Yazane. Amafaranga. Muyagabane. Turagabana. None anga saa 9 turatugiye. Saa 9? None. Yesu. Fi! Gira vuba vuba uteke ibyo turya nurangiza upakinga ibintu bike bike. Urumva? Gupakinga urabizi? Urabizi. Gupakinga ni ukuzingazinga tugiye kwimuka. Tuzatekerayo. Urumva? Tuzatekerayo. Ahubwo ariko warakoze kujya gukora kariya kazi. Ahubwo kagatunguru kariya wamaga igitunguru n'uva mu ndani wanjye. Umuntu arakurya akamubaza. Atira agatunguru. Reka mbanze ndebe ko nta kintu ari gukora. Njyewe umufitiye amakuru menshi mbabarira. Fi! Ni amakuru se gusa. Icyo gitunguru gitari vuba vuba ngo sobuja ashaka kuryaho. Urumva? Niko. Ubu nitwimuka. Mbwira. Nitwimuka. Hanyuma baka amadeni ntabwo bazadusanga mu nzu ye. Hari ideni njye nabwo nafashe ry'umuntu. Ariko nawe mwabanaga nyine nk'umukozi we mu rugo. Bamubwire bazamusange muri Amerika. Ariko buriya bakubitanye na Trump. Yabereka bakubitanira hehe se urabagera nawe gute? Ntabwo byashoboka. Yewe we. Uzi ko yigeze kuvuga ngo abantu niba babirabura ngo we muri cyangwa kuzabona buriya bakubitanye. Aya. Ariko buriya azagaruka, azashirwa agaruka ahubwo azaza yihishe. Ntabwo azagaruka. Niyo yanagaruka kandi akadusohora muri nzi tuzamuteza abantu tumubwira ati wa muntu yaje. Oya tuzamuteza ingano tuhamagare ba bantu baze bamutere. Hariya ngo yambuye ngo baki ni igiki ni kope? Ni koperative ni ishyirahamwe. Aha, unga bafite menshi. Bari urabazi. Abafitemo menshi ahubwo natwe reka mubwire. So wanyigishije ubwenge. Ni abantu bazi kuritura. Bazi urukiganya rwo. So wanyigishije ubwenge. Nanjye ubu ngubu akanya reka mubwire ibintu ngiye gukora. Nanjye ndagufasha kuba umutekamutwe. Bazi cyangwa aza kutubwira ngo usohoke natwe tuvuga ati nuramukuje turahamagara baba koperative. Kandi tuzavuga ko twanamuvugiye. Se tuzavuga ko twamuvugiye. Ahubwo reka tuzamugambaniraje. None azabituzanaho. Baramutse bamufunze burundu kubera ko ari amafaranga ntabwo yabona. Yaramemukiye. Nawe waramututse. Nari mfite rezo agiye kunyirukana mu nzu agiye no gushaka kuntwarira umugabo. Mbega umugore we none ubu turi kumwe. Yewe. Kubwire rero nitwimukira muri iriya nzu. Urumirwa. Umva rero wowe genda. Ese igitunguru wakibuze? Rero kireke reka agende. Reka koremo nawe ugende umureba utunganye sibyo? Ntakunyuka naho ngaho. Ibyo byose surabye. Wenda agiye. Nakuremo kamwe yaje. Sarakunde. Reka mbe ndeba n'ibindi wenda ku buryo nugaruka usanga byatunganye. Nanjye mbe ndeba ibyo tuzingazinga tugenda mu kazi sibyo? Ngayo byoherwa n'ibitunguru byawe. Ariko umpaye inkuru nziza. Yewe turakize. Mura. Ibi ngibi nibyo bituma umugabo agira imbaraga. None urambona. Mutona arambona we. Ndabona ari gukumbura. Ngo byoza amaraso. Fiye. Ngwino jyana ibi ngibi ubikire Mutona araryaho nagira. Nawe urya agatunguru. Oya. Yega uri mutoya bishobora kwica. Ibi ni iby'abantu bakuru. Ni iby'abasaza mwana. Akira. Sawa. Ndaje rero mwitegure tugende. Sawa nyaruka. Kabisa turagabana. Ninjye urebe n'umurye. Angahe? Mwereke. Ntabwo nawe inzoga ngo mureke. Uze kujya uyu muntu. Baraduhaye. Ugire umunsi mwiza. Rwose urakoze Imana n'umugisha. Mwumvikane umwe yagiye hirya no hino. Yego rwose kandi Imana ikongere. Urakoze. Kamuga bye. Imana iguhe. Yego Kamuga we. Bye bye. Nanjye nitwa Rusira Abakene. Rusira Abakene. Bye. Bye bye reka tugabane. Tita yawe hano natangiye ejo akazi none ayawe ngaya. Niyaguhaye se amugabo ko amaraso wagira ngo mahise nka. Ariko urabizi muto. Kabiri. Rya jambo ry'ikibungo. Ikibungo umuntu asanga umuntu yapfuye. Nkuko nababwira umuntu ngo pole, ugasanga umuntu ngo kabishywe. Kabishywe tuvuye hano. Uzi ko abaturanyi bano buri munsi bahora basakuza, bahora ari abantu barwana. Reka twimwe dusubire hariya. Hariya hose ki? Ntabwo bizi ibyo babakoreye. Ariko barimutse, wowe uhahora. Imana yaduhaye barimutse. Wabakoreye agashya nanjye ubwahe karansetsa. Wagira ngo ni imbwa zo ku kwezi nangwa imbwa za saa sita z'ijoro. Hariya ngo turagenda? Turagiye ubu ngubu, ahubwo ujye bwira fiye mufate ibintu tugende. Waba wirambitseho iri zuba turarigendamo.